Ubwo noneho at any time Nta kibazo. nzaguhamagaza. Kandi nta kibazo, kandi ngiye nkunda umuryango wanyu kuva kera. It's okay. Murabizi ko ndi umwana wo muri Rusisi. Oya, nta kibazo, byo nta kibazo. Muranzi neza cyane. Nta kibazo cyawe rwose, nta kibazo. Kubwira turaza kureba uko twa Nta kibazo. Kuki atambwiye uwo muntu? Ibi byari Amubitse bijyanye n'iki? n'akatubireka, ahubwo tugaruke kuri Tony. Ikigaragara ni uko we yakunze undi muntu, atakinshaka mu buzima bwe. Rero nanjye mfite amahirwe yo kuba nakundana n'urukundo rwanjye. Cyakoza Imana ibe muze kuba utari gukundanira ko Tony, kubera ko Nina adahari. Uba uri kumva ko umukunze atari second choice. Man, ni ex wanjye, byanga byakunda hari igice runaka afite mu mutima wanjye. Si urumva koko Tony uzamubasha? Yeah. Njye nakubeshya, numvaga Tony ari wa mukobwa uzajya uza hano ukikorera gahunda. Reka twongere tubahe ikaze, bakunzi ba filime bita My Heart. So rero ndabizi ko mwaturakariye muri byinshi, ndetse mutabashe no kuba mwakwishima bitewe n'uburyo filime bita My Heart mutabashe kuyibona. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo abantu batigeze bacika intege, rero filime bita My Heart iri mu nzira gatoya, iraje muyibone. Mwabonye ko filime rero bita The Spy yabashe kuba yasohoka, bivuze ngo rero filime isigaye ni filime bita My Heart. So rero twabwiye ko babashe kuba bagira akabazo, umukinnyi w'ingenzi abashe kuba yagira akabazo, ntiyabashe kuba yakina muri filime bita My Heart, ibashe kuba byarangira itabashe kuba yasohoka. So rero ahangaha tubahaye ikaze kugira ngo mukomeze kuba mwakurikirana bya biganiro byacu tugenda dusubiramo umunsi ku wundi. Nongere mbibutse ngo ntiwibagirwe gukanda subscribe, kandi tugende dushimira abantu bagenda bandika muri comment, ndetse tumaze kuba twafata abantu batanu bafite impano yo kubasha kuba bakina muri filime bita My Heart, ndetse n'indi filime iri kubasha kuba twateguye, iri kubasha kuba yajya kuba yaba, ariko twabasha kuba twategura, tukanabasha no kuba twabateguza. So rero nizere ko mumeze neza rero, bakunzi ba filime bita My Heart ndetse n'abakunzi ba filime bita The Spy. So rero filime bita The Spy yo uyu munsi murabasha kuba mwabona analysis bitewe n'uburyo twabasha kuba twamara kuyibona. Mbibutse YouTube channel kugira ngo ibashe kuba yakutwa bita The Brown Entertainment, ni Kiramani ari we Yannick wabashe kuba yavuga ngo kugira ngo filime yacu bita My Heart ndetse na The Spy, kugira ngo dukomeze kuba twazishyigikira tuzizamure, yabashe kuba yavuga ngo dukore YouTube channel kubasha kuba banalizingira, kugira ngo byibura niba uri mushasha kuri izi YouTube channel ubashe kuba wabona aya mafilime mashasha tugenda dukora, kandi n'asanzwe ubashe kuba wayasobanukirwa. So rero guys, nizere ko mumeze neza cyane. Turabashimiye rero uburyo mugenda mwifatanya natwe, gusa cyane cyane by'umwihariko dushimira abantu bagenda bakanda ku buto ya subscribe, maze bakabasha no kuba bajya no muri comment bakabasha kuba batangamo ibitekerezo. So, ese muraho cyangwa se mumeze mute? Nizere ko mumeze neza rero, bakunzi ba filime bita My Heart. Gusa filime bita My Heart ntabwo yigeze irangira habe na gato. Nizere ko rero iri kubasha kuba yakorwa muri aka kanya, ariyo matangazo twabashe kuba twahabwa kugira ngo tubashe kuba twayabaha, kandi dushimira abantu bakomeje kuba bakwihangana bakayitegereza amahoro. Then twabwira ko rero iri kubasha kuba yakorwa. Thank you very much, bakunzi ba filime bita My Heart, ko musanzwe mukurikirana ibikorwa byacu mukanda no ku buto ya subscribe. Turabashimiye cyane by'umwihariko. Thank you very much, God bless you.